Ariko se ya mpano, tugarutse gatoya, ufite impano irenze imwe? Oya, ujye wibijyamo. Icy'ingenzi ni uko nawe iyo mpano ugifite. Oya. Iyo mpano nawe urayifite, nta muntu utagira iyo mpano keretse umuntu nyine urwaye. Nagiye kubona mbona ndi kumwe na Papa Cyangwe, screenshot z'amavideo ngo nambaye ubusa bazohereje Papa Cyangwe. Mpita mvuga ati reka reka. Mu mutwe wanjye nahise mvuga ati umuntu izi video, umuntu wagiraga access muri telefone yanjye ni Pazo. Ubwo Pazo niwe izi video uzitanze. Pazo mpamagaye nsanga yamborotse. Nibwo namwe nahise mbona live icicikanye, ndavuga ati sizi video. Noneho njyewe izo video ntago mpakana ko nari nzifite, ariko mu mezi nari narazisibye muri telefone yanjye, mu mezi nk'atatu yari ashize. Kumva ubwo Pazo we izo video yari yarazisevinze kuri telefone yiwe. Batangira kumwohereza n'izindi screenshot z'amavideo ye. Urumva umuntu telefone y'umuntu amabanga menshi aba arimo. Sanga telefone yafashe kopi ya telefone ayimurira muye, kubera ko YouTube no kumpostingira amavideo, email yanjye yari iri muri telefone ye. Yo. Ubwo Google Photos ya rero niyo ushyizemo email, ibintu byose biri kuri email bihita, amafoto ahita azaho. Ubwo Ndabizi. Ubwo bishatse kuvuga ko nyine kubera ko yari afite login za email zanjye, ibintu byanjye yari abifite. Nuko byagenze. Ariko se ya mpano, tugarutse gatoya, ufite impano irenze imwe? Oya, ujye wibijyamo. Icy'ingenzi ni uko nawe iyo mpano ugifite. Oya. Iyo mpano nawe urayifite, nta muntu utagira iyo mpano keretse umuntu nyine urwaye.